The box, the box. Yeah, baby. Kanu vaba nubanu ka bakansabya ngo kiracyana ahantu kizigeza. The box mbigenzen. Umva ngubwire. Bariya bagutuka abandi bagusebya bazi ko na uzigeza bitewe n'ibyo bifuza bareke bategereze kuko nuba kuvumye ukiri urusoro ubarategereje zari 20 n'eshatu z'ukwakira 94 vuka bavuze impundu wowe ufuze induru iyiza gukora uko ubishaka sinari kubarenga ariko yakoze uko ishaka itegura icyo nzaba nawe babona bakaryana inzara ashushura ngo dore cya gikobwa cya gihungu kirahise yubima amatwi n'amaso maze ukomeze urugendo kuko imana ibyima agaciro maze igategura icyo uzaba umva please reka guhangana n'abakurwanya kuko nawe uza kugira mu mwanya babwire ko imana ikwitaho kandi buri kanya nawe usi imbere yawe si ibyiyakuremye kandi n'icyo uzarya ejo imana irari igishaka icyo uzaba kari wose make a brand icyo uzaba ntaho kizajya ubuzima hose muragenda n'abakuvuma bararushwa n'ubusa icyo uzaba ntaho kizajya icyo uzaba icyo uzaba icyo uzaba ntaho kizajya kera nka mbere nanjye sombi zabagaho uwababaraga uwo yitabwagaho none uyu munsi bigenda bikurwaho ugira inshuti wagera mu bibazo zose zikakwicaho nawe hindura upange intego uzageraho be the change you wanna to see in the world red as be the same Mhutu onyikiriza mwendo neva mu musayi taraninyisha ariko tuzipfusha ubusa gusa ntuzapfe kugenda utaziyugana uzakira mu mugano ubintyoza ushope guhange gusa ntuzapinke kuko nakarani wisumaga asigaye afite imodoka ahubwo nawe wigotwa tangira utegura icyo uzaba ahubwo nawe wigotwa tangira utegura icyo uzaba okay sibyo icyo uzaba ntaho kizajya ubuzima hose muragenda n'abakuvuma bararushwa n'ubusa icyo uzaba ntaho kizajya icyo uzaba icyo uzaba icyo uzaba ntaho kizajya wamuganiwa yasiroga imbere heza haraharanirwa kandi nagutegera amaboko isi ya none ufite future nziza ntuzakora ibyiza banititeka ihari waka to become famous reka guheka amaboko ubwoba n'isoni ubyamagane byaba ibyuzi ibyo utazi ubyige usakumbe byose nk'isuri naho babandi bagutarama na ngo ntacyo uzigezaho uwo munsi bazatangara maze bavugire icyarimwe bati yemwe dore wa wundi twasebyaga niwe utuyoboye waraye uwo munsi uzakundwa abanzi b'inshuti abakomanya akamenyo bazagukomera mu mashyi bati uwo niwe dushaka abakomanya akamenyo bazagukomera mu mashyi bati uwo niwe dushaka icyo uzaba ntaho kizajya ubuzima hose muragenda n'abakuvuma bararushwa n'ubusa icyo uzaba ntaho kizajya icyo uzaba icyo uzaba icyo uzaba ntaho kizajya icyo uzaba ntaho kizajya ubuzima hose muragenda n'abakuvuma bararushwa n'ubusa icyo uzaba ntaho kizajya icyo uzaba icyo uzaba icyo uzaba ntaho kizajya yeah I think it's too tired to record thanks Mauricio some production the box icyo uzaba ntaho kizajya n'ukuri